waje kurwaraho n'igicuri? narwaye igicuri ya 99 none iyo ntavaga nafashwe n'igicuri na kuriya isene isekuru mivuga niko navugaga ntabwo navuga ngo bifitanye isano kuko mama icyo gihe ntabwo nakamubabarira tabi nararinyweye inzoga narayinyweye usambana narasambanye. Twongeye kubasuhuza nkuko bisanzwe nge ni Samuel wowe imbere ya kamera akaba witwa Batista. Rero abakunzi ba Karuhura TV twabasigiye amatsiko tubabwira ko tuzagaruka ku buhamya bwawe. Ufite ubuhamya burebure tudashobora kumva no mu kwezi kumwe ngo tube tubishoje. Niyo mpamvu rero shuti bakunzi ba Karuhura nawe waba ari gukifunguriye video ubuhamya bwa Batista tuzagenda tubukora mu buryo muzagenda mubona episode ya mbere, episode ya kabiri, episode ya gatatu kugera igihe ubuhamya bwe, kuko ntago twabona umwanya uhagije wo kubuvugira rimwe. Niyo mpamvu tuzagenda tubushyira mu byiciro, kuko duherukana tubwira ko yababariye umubyeyi we, ikindi atubwira ko yaje kubaho mu muhanda muri ubwo buzima bukomeye cyane. Imana imukorera igitangaza, ubu akaba ari umugabo kandi wubatse mu mujyi wa Kigali, muri Gasabo, muri Gasogi, ukaba udakodesha. Rero reka mbere yo kwinjira mu kiganiro dutangire usenga Imana kandi usengera n'abandi bakiri muri ubwo buzima, imiryango itumvikana, abana bari mu muhanda, abo bose tubasengere, n'abandi bagikodesha nabo kandi ntubibagirwe. Ni karibu. Turagushimiye Uwiteka, turagushimiye kuko uri Imana ikomeye, uri Imana ihambaye, uri Imana iteye ubwoba, uri Imana ivuga bikaba, Imana itegeka bigasohora. Mwami Imana yacu umunsi wa none ndagushimiye ko ngiye kwemera ko ngaragara kuri iyi televiziyo Uwiteka, izina ryawe riragucyubahiro. Mwami Imana yacu tugushimiye aho wadukuye, tuzi neza ko hari n'ahandi hantu heza uri kutwerekeza Uwiteka, izina ryawe riragucyubahiro. Shimwa kandi ushyirwe hejuru rero. Mwami Imana yacu weretse abantu bakiri muri bora buzima twari turimo, weretse abantu bari mu buzima narindimo, bari mu buzima bugoye, ubuzima bwo kwishwa n'inzara, ubuzima bwo kubabara, ubuzima bwo kurara mu biraro. Nyemerera Uwiteka nk'uko wangezeho na bugende bagereho. Mwami Imana ndaguhamagaye ngo ngwino ubane natwe, wigaragaze nk'Imana. Uwiteka Mwami Imana yacu ndakwinginze ukomeze uturengere, imbabazi zikomeze tugaragareho, twemerere icyubahiro cy'umwana w'umuntu kibure. Mana agaragara icyubahiro cyawe, nyemerera Uwiteka umpa imbaraga zawe, nyemerera ukora kwawe mubone. Mwami Imana yacu ninza gusoza ndagushima, urakoze kuri umukozi umangana mu izina rya Yesu, amen. Amen. Batista ndagira ngo wiyumve n'ikaze nanone, kuko twakubwiye ko hano ari mu rugo, si ngombwa ko tuguhamagara, wowe kuzajya ubona akanya ujye wiyiba uduhamagara, atariko noneho ndumva afite icyo shaka kuvuga. Rero reka twihuse cyane kuko ubu bafite amatsiko. Ntabwo byoroshye kugira ngo ufate umwanzuro wo kuva mu rugo udafite aho ugiye. Impamvu mvuze ngo udafite aho ugiye ni uko batubwiye ko wabayeho mu muhanda. Byagenze gute kugira ngo ufate umwanzuro uva mu rugo, kugira ujye kuba mu muhanda? Ni umuntu wagushutse akakuvana mu rugo akwizeza akazi, cyangwa wari umwanzuro wawe? Murakoze. Kugira ngo mve mu rugo, hano Kabuga mafite famiye ikomeye, mafite famiye nyinshi. Yego. Naje nje kwa sogokuru ubyara mama. Maze kuhagera ntabwo byigeze mvuga ngo bigendekera neza. Yego. Kuko kwa sogokuru nahageze 99, Imana kuhagera 99, nahise ndwara ikintu bita igicuri. Waje kurwaraho n'igicuri? Narwaye igicuri ya 99. None iyo ntavaga nafashwe n'igicuri na kuriya isene isekuru mivuga niko navugaga. Igicuri kitamfata nkavuga nk'iyo nayisekurume nabitangiranye nabyo 2009 sorry, kugeza 2001 ndwaye igicuri. Batista, nibyo twabwiraga abakunzi bacu ko ufite ubuhamya tudashobora kumva muri video imwe. Kuko ngewe uko igicuri numva ko ari abadayimoni, abandi bakavuga ko ari uburwayi. Uvuye mu rugo ugeze kwa sogokuru wawe
utararwaraga igicuri ukihagera igicuri kiragufata kugera ku rugero wavugaga nk'ihene isekurume sibyo ubwo urumva uhise ucanganyikisha mu yandi magambo ubu abakunzi bacu bari kwibaza se agiye kutubwira uburyo ki yabayeho mu muhanda agiye kutubwira uburyo ki yarwaye igicuri kigakira byaje kugenda gute murakoze njya kurwara igicuri nkimara kugera hano i Kabuga ntabwo famiye yanjye yigeze ibyemera yego yifuza ko nagira gute naba kwa sogokuru hano igako hano i Kabuga noneho murabizi ibintu abantu bakera bakoraga ibintu bidesheje Imana icyubahiro baneje imyuka mibi niyo yanezaga igicuri Batista ndagira ngo niba koko uburi umugabo uhamya Imana bivanga ibintu bidesheje Imana icyubahiro n'ibyishe bakoraga ibiki umuryango wakoraga ibiki bajya mu bapfumu bakora mbese biriya bintu byo guterekera curaguza ariko noneho igikomeye gihari hariya igako hari korali bitaga inshuti za Yesu yari irimo mama wacu irimo yaririmbagamo bamwita Mukamuhire abantu bazi Kabuga baramuzi noneho iyo korali irimo abantu benshi batari Kabuga barabizi basege yarakora DPR ariga ko barabizi cyane noneho baransengeye Imana irabwira ngo kugira ngo uyu mwana akire nuko agomba gusubira hehe amaso ya mama we n'umuryango wiwe nta yindi shura yari ishoboka kuko icyashobokaga kwari uko nsubira hehe mu rugo iwacu ruriga ntabwo byatinze bamfatiye imodoka nsubira mu rugo nkimara kugera mu rugo nageze mu rugo byari nko mu gihe cyo mu masaa 9 saa 10 gutyo barambwira ngo umukecuru aho ari guhinga hakurya yo mu rugo kuko narazamutse ndagenda ngerayo hano yari guhinga nkimugera imbere gicuri kirankaraga kinkubita hasi umukecuru aramfata nkubita mu mugongo anajyana mu rugo byari 2001 kuva icyo gihe mu rugo nahabaye amezi 3 ntabwo tunongeye kurwara igicuri ariko nasi mfata amezi 3 ashize nafashe decision ndavuga ngo gute nsubiye Kabuga tutaragira uburyo kibagarutse Kabuga ahari kurwara igicuri ntitwabihuza nuko wowe na mama wawe mwari mufitanye amakimbirane nubwo wewe wari waramubabariye ariko bakaba yari atarakubabarira ahari bikaba bifitanye isano ntabwo navuga ngo bifitanye isano kuko mama icyo gihe ntabwo nakamubabarira ko nari narakizwa nari nyiri umwana ugifite ibitekerezo by'iki by'ubwana bivuze ngo ibyo nakoraga harimo ibitekerezo by'ubwana ntabwo nari bifite ibitekerezo by'iki by'umuntu mukuru none ndangije nakiyeje kugaruka i Kabuga ndabyibuka icyo gihe naje n'ibyo 200 bya mushiki wanjye 200 yacuruzaga ibigori 200 n'amafaranga 400 yaterwa agashakoshi acuruzaga ibigori garuka ni Kabuga none ndangije nyimara kugera i Kabuga nigiriye ibitekerezo cyanjye nk'umwana ndavuga niba nsubira muri famiye already bazongera bagiye gute baneze igicuri ntabwo nongeye gusubira muri famiye hano ku isoko gatoya hari haba igiterane cy'abasilamu none ndavuga ninjye kugenda nkatora shahadu mu basilamu hari abantu bambona mu rugo bari gute bari buze kuntwara kwiyaga romani yose ni famiye bari basoje ku munsi wa mbere umunsi basoje igiterane nagiye gutora shahadu ku musigiti hari kuri kaburimbo ari Kabuga nyimara gutora shahadu ndababwira atari ko nubwo mu noje shahadu nabuze ahomba havamo umugabo umwe bamwita Mwumva neza abo yagiye i Bugande navuga ngiye umwana agira gutenda mutwara 2001 yose nayirangije mba kwa Mwumva neza mba mu basilamu muri 2002 niho navuye mu basilamu njya kuba ku muhanda bivuze ko kugira ube ku muhanda byatewe nuko umuryango wawe wagutezaga igicuri niba mbyumvishe neza nibyo ubwo burwayi nibwo bwatumye ngira gute umva nanzwa ngo reka nigende ariko inyuma gatoya naje kugira ikibazo cy'ubuzima bw'imibereho muri iwacu twavutse turi abana 6 abo bana bose bafite base bagize gute batandukanye none njyewe naje kugira ikibazo cyatumye numva mama numva ntamukunze ntabwo nigeze menya ngo data ninde nkura afite uwo mubabaro
nkora mfite ku gahinda nkura mbese numva ko nari umuntu, numva ko narihebye, numva nta buzima mfite. Ibyo abana benshi babaye muri ubwo buryo cyangwa bavutse muri ubwo buryo baba bafite ibyo bitekerezo. Ndangije ngira umubabaro, agahinda karanyica, no muri ubwo buzima bw'umayibobo nabagamo, iyo wambwiraga mama numvaga asa nkaho unsutseho amazi ashyushye, kuko mu icyo gihe nangaga mama 200%. Hanyuma icyo gihe wari utarakizwa, umaze kujya mu muhanda, igicuri ntago kigeze kigaruka ukundi. Ntabwo cyo n'amagingo ubu ubona magaze gutya, mbayeho gutya, ntabwo nongeye kukirwara. Okay, twagiye tugeze mu muhanda, noneho nta muryango, nta mushiki wawe, nta muzehe, mbega nta muntu n'umwe muziranye. Wabayeho gute muri ubwo buzima bwaho mu muhanda? Biragoye kubisobanura. Iyo mbigezeho hari igihe numva umubabaro ugarutse, ariko nasubira inyuma ngatekereza ko Imana yampaye ubuzima bwiza, Imana yangiriye neza, bituma numva nongeye kuzura Mwuka Wera, bituma numva nongeye guhamya Imana. Nagezemo hano i Kabuga narimo afite umuryango, ariko ntabwo nagomba kubisubiramo. Icyo gihe wari ubayeho wenyine? Nari mbayeho njyenyine. Ikiza gihari shima n'Imana. Yego. Ibi mvuga hari abantu bafite ibihamya byabo, abo twajyaga tujya kwibira ibitoki byabo, abo twajyaga twambura inyanya zabazanye mu isoko abo ku Muyumba hariya, hari bamwe mu babizi. Yego. Hari bamwe mu bantu twajyaga tugangika ku mabaraza yabo batuye ni Kabuga, bamwe barabizi. Abo tujya dura umunsi n'uwo bakanyitegereza, uriya mwana, uriya n'undi, uriya ni Abudu, kuko abantu benshi banzi ku izina rya Abudu. Ati uriya ni Abudu, turiya ni Abudu, kuko babona ko hari ikintu Imana yagize gute, Imana yakoze. Iryo zina Abudu ndumva ko ari izina rifitanye isano n'idini rya Islam. Nakubwiye ngo 2001 mu kwezi kwa kabiri, hano hari igiterane ku isoko. Nibwo nagiye gutora shahadu, abantu baza shahadu, batangira no kwiga ibintu bya Kisilamu, angira ngo nizi hafi amezi hafi agera ku 9. Yego. Nizi hano ku musigiti w'Ikabuga, nigana Kamurindi hano zamu bita Kamurindi zamugiye kwisumu, hari ishuri ry'abasilamu naho narahize. Yego. Hanyuma rero uti mpura n'abantu twamburaga inyanya, abanaryamiraga ku mbaraza, bakwita ya mazina ataguha agaciro nk'umuntu. Ubu mujya muhura, iyo muhuye hari ikiganiro mujya mukorana. Ese nk'umuntu wakiye Kristo, ukaba wibuka neza 100% ibyaha wakoze icyo gihe, iyo uhuye n'umuntu watsi inyanya ze, umubwira iki? Wakoze iki? Nubwo ubwo hari icyo simbutse, hari impamvu ngisimbutse, ariko banza utubwire kugira ngo noneho tumenye koko rwa rugendo rwawe rwo kwambura inyanya z'abandi, icyo wakoze n'iki? Murakoze. Cyane nk'ahantu twajyaga tujya kwiba ibitoki, abenshi barimutse nta bakiba muri Kigali, baragiye impande n'impande. Ariko hari abo tujya mpura nabo, nkabwira ngo muribuka ibyo twajyaga tubakorera, nkababona tukaganira, ariko nkabwira ngo mubona rwose Imana yangiriye neza. Kimwe cyo shima Imana ni kimwe, nuko hano nambariye ikabutura Ikabuga, uyu munsi nambariye ipantaro. Amen. Nicyo mbari shimira Imana. Hanyuma Batista, tukiri muri ubwo buzima, ndakeka ko ntago yaba ari inyanya wibye gusa. Tubona kenshi abana baba mu muhanda bakoresha ibiyobyabwenge. Ese wowe Imana yarabikurinze ntabwo ugeze ubikoresha? Ikindi hari bindi bikorwa abana bari muri ubwo buryo, cyane ko aba adafite umugira inama, ubusambanyi n'ibindi nk'ibyo. Batubwiye ko wibye ibitoki n'inyanya, ibyo bintu bibiri byo ntabyo wigeze ukora. Murakoze. Itabi nararinyweye, inzoga narayinyweye, gusambana narasambanye. Ikintu ntakoze ni kimwe, ni ukwica. Yego. Ariko ikindi cyo cyose gikorwa kuri iyi si naragikoze. Ubu ukaba uri umugabo uhamya ko wabivuyemo? Ubu ndi umugabo uhamya Kristo, nkamanya n'Imana ishobora byose, ko namaze gukurwaho aho hantu isolation nagize gute nayikuyemo. Hanyuma ushize twababwiye ko tuzagera ku kintu kivuga ko
wabonye inzu muri Kabuga ariko kiracyari imbere cyane turakigeraho. Waje gukizwa gute? Murakoze. Naje gukizwa 2010 mu kwezi kwa 8. Nari shingiye ku buzima nari ndimo butari bunyoroheye, ariko nkabona Imana igenda ikomeza kungira neza, Imana igenda ikomeza kundengera. Hari umuhungu umwe najyagamo nagiye gusenga, akanshaho, yamara kunshaho akaza akamubwira ati mayitagati ya buryo tubaze tukajya gusenga. Noneho nanjye ngira umuhate wo kugira gute wo kujya gusenga. Ndagenda njya gukizwa. Nasengaga ndi umwana, ariko umunani amaze kuba umuntu mukuru muze. Ndangije njya ku icyo bitaga itorero Isuka Mariyota, ryariwe n'umugabo witwaga Bishop Elise Sira Cyabimana. Naragiye nyatuza agakiza, amfasha gusenga, anyereka inzira yo gusenga, mbese aranyobora inzira nziza, ari nayo uyu munsi none ngize gute ndimo. Icyo gihe umaze gukizwa hari intambara ebyiri nkanjye mpita numva wagombaga kurwura nazo. Ya mbere urumva urakijijwe, wemera ko aribwo wari ukijijwe, ariko nyamara wari niba abayisilamu nabo bagira gahunda yitwa kubatizwa, reka mvuge ko nawe wari warabatijwe mu bayisilamu, ariko ntabwo icyo gihe ariho wasubiye, sibyo? Ikindi cya kabiri, hari ikigare wagenderagamo cya bagenzi bawe mwabanaga mu buzima bwo mu muhanda, nabo wari ubacitse, sibyo? Icya gatatu, urakijijwe ariko ntabwo urahura na mama wawe ngo umubwire ko ugize ute umubabariye. Murakoze. Mama twarahuye. Mwarahuye. Mama twarahuye, ndagira ngo nkubwire ngo mu bana mama avuga afite yirahira ndi uwa mbere. Amen. Mu bantu bamuba hafi ndi uwa mbere. Niyo yagize ikibazo kibaye mu rugo, mbere kugira ngo ahamagare mushiki wanjye mukuru, abanza guhamagara jewe. Izo ntabwo ari imbaraga zanjye, ni imbaraga z'Imana. Kuko iyo kubw'imbaraga zanjye jewe ntabwo najyaga kubishobora. Ariko Imana yo kabyara, Imana yo gaheka, ibona ko nakwiriye guheranwa n'iki n'akaragahinda k'iki kumubabara. Wowe n'umubyeyi wawe ubu mumeze neza. Hasigaye intambara ebyiri, bagenzi bawe mwabanaga mu muhanda, hanyuma ibijyanye n'idini wabatirijwemo ukaba wari uricitse gutyo. Icya gatatu kindi gisigaye, kuko ubwo kimwe muri bitatu cya mbere kivuyemo, ku bijyanye na mama wawe ntabwo tuzabigarukaho. Ntabwo tuzabigarukaho kuko ndabizi 100% ko hari byinshi kandi by'ingenzi. Rero ikinzo ntabwo tukigezeho, n'uburyo ki iyo pantaro yambarira muri Kabuga ntabwo tubigezeho, n'uburyo hagati yawe na bagenzi bawe mwabanye ntabwo tubicukumbuyeho kubera gahunda z'igihe. Ariko bakunzi ba Karuhura TV, nyaboneka niba utarakora subscribe turagusabye. Ikindi rwose uburyo bwo gusharinga ntabwo bugoye, washaringa bagenzi bawe kugira ngo nabo bamenye iyi nkuru ko Yesu agira neza. Batista, nkuko tubisanganywe kandi twabwiyeho abakunzi bacu, nuko dukomeje, ntabwo dushoje, turakomeje. Ntabwo tuzi ngo tuzasoza ryari, nuko gusa tuzi ko tukiri bazima bazatubona hano. Ariko nyemerera tube dusubikira hano. Murakoze. Hanyuma reka dusenge, tugo nka munota muke cyane wo gusenga, kandi dukomeza kwiragiza Imana imbere hacu, kuko Imana ni byinshi cyane izadukoresha. Mbere yuko dusenga mbanje no kubashimira yego ko mwanyakiriye, yego nkabasha kuvuga kiri ku mutima wanjye n'ibyo Imana yankoreye. Yego ndabashimiye. Nuvuga ngo ntabwo ari wowe gusa, n'abandi bakunzi bacu bafite ubuhamya ni karibu kuri Karuhura. Ndabibashimiye, nshimira n'Imana ko yabafashije mukamwato umwanya tukabasha gutambutsa ubuhamya bwacu. Birashoboka ko ubuzima nari ndimo hari umuntu uri muri munsi none, ariko akumva ko nubwo bimeze gutyo hari icyo Imana yakora. Bibiliya itubwira neza ngo
aho bagutegeye aho niho Imana igeze gute igutegerereje. Uyu munsi rero abantu bakubonera mu buzima bw'uburara, ubuzima bw'umayibobo, ubuzima budasobanutse, ariko Imana nimara kukugeraho yuko yongezeho, Imana nimara kubona ko ukwiriye kugira gute guhinduka, Imana izakugira ite, izakugira neza. Bakunzi bacu rero, nshuti bavandimwe, ni ukuri ko Imana iratabara. Ubu turimo turashima Imana, nibongera kumamagara nzagaruka. Reka twubahe Imana dusenge. Imana ikomeye, Imana rubasha, tugushimye ko uri umukozi w'umuhanga, tugushimye ko wabanye natwe. Kristo waturinze tubasha gushyika ahangaha, izina rye rihabwe icyubahiro. uturindira mu byuma byakozwe n'abana b'abantu, izina rye rihabwe icyubahiro. Nyemerera Mwami Imana yacu rero uturinde turimo tugenda, aho turi bukandagire hose turagera mu byuma byakozwe n'abana b'abantu. Nyemerera uturinde Uwiteka, n'abasigaye muri izi studio Nyiringabo, nyemerera n'abasigaye nabo, nyemerera ukora kwawe kubagaragareho. Mwami Imana yacu, mweretse abari mu buzima narindimo, mweretse abafite uburwayi nk'ubwo nari mfite, mweretse abari mu burara nk'ubwo narindimo, mweretse abasinzira bose nk'ubwo narindimo, mweretse abari mu buraya nk'ubwo nakoraga. Nyemerera Mwami Imana yacu ukora kwawe bakubone. Urakoze kuri Imana umva gusenga rero, bisabye nize mu izina rya Yesu, amen. Batista, reka tukurenze irembo, baravuga ngo udaherekejwe imbeba ngo ziramuhema. Urakoze cyane rero urakoze cyane kandi bumve ngo ni karibu.